Banyarwanda kazi namwe banyarwanda kuri iki cyumweru ku itariki 28 Gashyantare muzaze dutabarize idamanje n'abandi tuzi ko bakeneye kurenganurwa azaba ari kuri YouTube y'umutware isambiri z'ijoro amasaha yo mu Rwanda Madame Idamanje yavugije impanda itabaza abibonaga ko mu Rwanda ibintu byari bigeze wa ndabaga ntitwemerere ko abafite amatwi ari mu rupfu amwe atumva bamucecekesha tubereke ko bashobora gufunga intumwa ariko batafunga ubutumwa Nimuhaguruke dutabaze Imana ikiza abanyarwanda iyi ngoma ya kirimbuzi dutabaze imiryango irengera uburenganzira bwa muntu amazi atararenga inkombe dore imbaga itabarika y'abanyarwanda iri ku ngoyi ndengakamere dutabaze n'ibihugu byo mu karere u Rwanda ruherereyemo nubwo bazi bibera hakurya y'imipaka yabo badufashe kwamagana ku mugaragaro kubura kwa perezida w'u Rwanda mu nama zivuza abakuru b'ibihugu babaze impamvu u Rwanda rufunga imipaka rukabangamira ubuhahirane ndetse baruregeye guhungabanya umutekano muri ako karere abanyamatorero n'abanyamadini bareke kujya bareberera no kwigira banyoni nyinshi nibamagane inkuru mbi no kugomera imana byabaye kimomo n'akarande mu Rwanda Idamanje yararenganye kuvuga ko abanyarwanda bameze nk'intama zidafite umwungeri n'indi utabibona kuvuga ibiriho ntibyakagombye kuba icyaha ndagira ngo mbwire ngo icyo nitaye ku uyu munsi si ugucika cumu icyo nitaye ho kuba umunyarwanda kandi umunyarwanda uharanira amahoro y'abanyarwanda yaba bacika cumu yaba abanyarwanda bandi batari abacika cumu babaga mu Rwanda yaba abanyarwanda bavuye hanze bababaye nkatwe muranyuma turasaba ko Idamanje n'abandi bose bafunzwe bazira ibitekerezo byabo barekurwa Idamanje yavuze ko ubutegetsi bufata genocide nk'ubuhiri buhondaguza abanze kubuyoboka no kuburamya twaboneraho gutabariza imfungwa ziregwa genocide n'ingengabitekerezo yayo ari uko bavuze ibitagenda muri leta Idamanje arazira ko yavugiye abacika cumu ubutegetsi bukomeje kumarira ku icumu ndetse yasabye ko amaraso y'abanyarwanda yarekeraho kumeneka mbibutse ko tuzahura sambiri z'ijoro amasaha yo mu Rwanda kuri iki cyumweru itariki 28 Gashyantare kuri YouTube y'umutware murakoze